agize amaraso mu rugo hereza mugenzi wawe urukundo warabimubwira bimwizeza uzatandukanywa n'iki none se uvaye inshuti yanjye reka ureke kuba ikigeragezo cya mugenzi wawe si ibyo bageni bacu mwebwe turimo kubwira ariko noneho n'inyuma hariya hari ababishaka ejo kuzabikora hari abandi bari hafi ubu ngubu abasore n'inkumi basigaye bagomba rifata ngo ntabyo najyamo ni ukubera ko biteye ubwoba abantu baratandukana ngo abandi bimeze gute ariko reka tubabwire yuko abubatse neza bazagororerwa kandi barahari si byo kandi imana yaratubwiye ngo umenye kwitaho nuhitamo neza uzubaka neza nuhitamo nabi ngororanuzayo si byo se ibintu birasobanutse rwose rero ntekereza yuko ugize amahoro n'umuntu mwashakanye mukagira urugo rwiza mukubaka paradizo yabo urugo ni iki ni paradizo ntabwo ari aho amakimbirane abera ni paradizo igihe rero udashobora guharana kugira ngo urugo rwawe rube paradizo uzasanze ufite sheke gusa ntabwo mwibaze abana barererwa hariya mu muryango hari amakimbirane warangiza ukavuga ngo ni umwana wawe urebye urwego ngo ni umwana w'igihugu kuko ntabwo mu by'ukuri kumurera ntabwo ushoboye baramubyaye ariko kumurera ntibishoboye kubera yuko ibyo urimo kumwigisha arabireba ariho bazi ko abana batareba ibyo mukora bibera mu cyumba cyane barareba bagira gute ubuzi no kurenza ngo kugira ngo abana batabimenya n'imana ntabwo izabimenya se bageni bacu icyo tubifuzaho ni ukubaka umuryango neza si byo se urangize ubwoba kandi birarangira kugenda nta kibazo ariko dukeneye igihugu gifite umuryango mwiza si byo nimukunda igihugu se imbuza aho cyavuye ariko unanirwe kubana na mugenzi wawe gute kandi mwabeshyanye mwembi ngo murakunda kandi imana ikabahungisha ntimubimenye ikabaha kubyara abandi barabivuze ntimubimenye ikomereze kaba kajemo nk'ababara ariko icyo nabafasha cyo ni uko mu by'ukuri imana ikwiye kubashyigikira muri ibi byemezo muba mwafashe byo kubaka niyo mpamvu tubafisha hariya kugira ngo ushobora gutambamira iryo shyingirwa biremewe ushobora kuza ugasanga umuvandimwe wawe mu by'ukuri agiye gushaka cyangwa se umugabo cyangwa umugore we agiye gushaka ukaba mu by'ukuri watambamira iryo shyingirwa biremewe n'ubu nanone ahangaha utambaye ibishyingirwa ntabwo umugeni yahagarara hariya twakwakira ikibazo aho kizakemukira azabona gusezera kubera yuko umuryango ni ikintu gikomeye ubwo ari ikintu gikomeye rero ntabwo ushobora kubeshya mugenzi wawe ngo mwicare ahangaha nurangiza uhagarare hano ku idarapo ry'igihugu urahire kandi uri baringa muri wowe ibyo rero mu by'ukuri niyo mpamvu isaha yose ishyingirwa ashobora gutambamirwa nanone ahangaha abageni bacu bicaye hano abageni bacu rero umuryango ni ikintu gikomeye niyo mpamvu mwabonye abantu babaherekeje kuri ariyo mpamvu tuba twabahagurukije kureba abantu bicaye hano bose babaherekeje ni ibintu biba bidasanzwe n'umugisha nibukira mugenzi wawe mubwira uti kumwumvisha kugira ngo mukore mu kiganza ndeho ndeba se wamurebye ku maso wamurebye ku maso wamubwiye nibwo wabwiye ngo murekurane uracyamufasha gira irindi jambo umubwire
umugisha umugisha kuri wowe n'umugisha ku muryango n'umugisha ku gihugu wabimubwiye ubahambashyi n'umugisha kuri mwebwe ku muryango mwebwe mwabaherekeje si ibyo ni muri umuryango si ibyo cyangwa muri abo bakorana gusa biri burangire hanyuma aho muba mwicaye ariko dutekereza yuko abageni bacu bagiye kwagura umuryango kandi mu by'ukuri umuryango nawe ufite umugisha kubera yuko ugiye kwaguka ntabwo ari ukwaguka gusa n'ibitekerezo abantu bashakanye bagiye guhuza ibitekerezo bakagera kuri byinshi byagutse si byo umuryango rero uragerwa n'amategeko niyo mpamvu muri hano hano hanze hari abantu babana badasezerana kandi ngo barakundana kandi ngo ni abagore n'abagabo uko babyibwira ariko umudugudu hariya hirya ariko umugore n'umugabo ni umuntu washakanye n'undi byemewe n'amategeko akamenya ko ari umugabo we akamenya ko ari umugore we naho bariya baba mu mudugudu ni inshuti ndetse mujye bibabwira ko ari inshuti ntakibwire abyiyita ngo ni umugabo n'umugore kubera ko nta tegeko rigira gute riburengera afite kereka wenda iry'ubutaka itegeko ry'ubutaka ashobora gusanga umuntu nyine barashakanye umutungo ibyo byo rwose agomba kubibonaho nakumubwira ngo twarabishakanye none zingabo ugendere oya amategeko aramurengera kubera ibyo mwakoranye n'amaboko yabo ariko niba umuntu mubana mudasezeranye ni inshuti kuko uyu munsi ashobora kugira inshuti nyakabanda ejo akagira inshuti nyamirambo ejo akagira inshuti ashatse yabyara cyangwa ntabyara izo nshuti zose yazigira kubera yuko nta mategeko amurengera ni ubunyamuntu gusa ni indangagaciro se naho ubundi amategeko niyo mpamvu igihugu cyacu cyifuza yuko abantu babana batarasezeranye bose bavandimwe basezerana byemewe n'amategeko ariko uzi kugira ngo umuryango ugire nyir'urugo yitwa ingaragu umugore yitwa ingaragu n'abana kujyayo bitwa ingaragu bose bakitwa umuryango wose ibyo bintu rero mu by'ukuri ntabwo biba ari byo rero umuryango uregerwa n'itegeko itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda itegeko rigenga abantu n'umuryango na ndetse ibyo turi buganireho gato ariko twarabiganiriye itegeko rigenga imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe impano n'isoko ariko ingingo yo twayiganiriyeho cyane kandi abageni bacu bakoze ibisabwa ingingo twari tugezeho nitubwira yuko umugabo umwe n'umugore umwe barahagije kugira ngo bakore umuryango iyo twabivuze ikindi ishyingirwa rishobora guteshwa agaciro nanone aha abageni bacu bicaye hano abageni bacu bicaye hano ishyingirwa rishobora guteshwa agaciro icya mbere gishobora gutuma ishyingirwa riteshwa agaciro kuko dushobora gusanga abagiye gushyingirwa bafitanye isano yahawe niyo mpamvu twifashisha imiryango yabaherekeje kutubwira yuko se aba bana banyu aba bavandimwe banyu ese nta sano bafitanye ko tubona basa mubizi ko basa batangiye gusa barasa bajyane mushiki we muraduha amakuru cyangwa ntayo umuryango utubwire niba nta sano bafitanye umuryango wabaherekeje si cyafashe baduha amakuru itegeko ritubwira yuko abagiye gushyingirwa bagomba kuba badafitanye isano ya hafi isano bagomba kuba bafitanye nitagera ku gisanira cya karindwi irenze ku gisanira cya karindwi umusaza wawe mushiki wawe umubyara wawe aba ari abantu ba hafi ntibatwendinge ibisanira kugeza ku gisanira cya karindwi
kuva kuri karindwi uzamuka wowe nibo bantu bagomba gushakana kuba abantu nazana bafitanye nayo ikindi ni uko abagiye gushyingirwa na wemerewe gushyingiranwa na sebukwe cyangwa na nyirakuru abo bantu baba bafitanye isano yahawe niyo mpamvu badakwiye gushyingira kirazira ikindi na wemerewe gushyingiranwa n'umwana rero ushaka kurera umwana baramwatunze uburyo bwemewe n'amategeko wagera kumurera ukamututi reka rwose ukoresha imyaka cumi n'umunani cyangwa njye gusaba dushyingira kubera ko wenda ari imfubyi oya ni umubyeyi we kubera yuko warabisabye uramwatunze utabyemewe n'amategeko impamvu wamwatunze rero ni ukugira ngo ubere umubyeyi ntabwo rero wamushaka ibyo rero mu by'ukuri za kirazira zijyanye n'amategeko itegeko ry'umuryango mu by'ukuri abagiye gushyingirwa ntabwo bakwiye kuba barangwaho ibi byose ikindi ntabwo dushyingirana abantu bahuje ibitsina niba wicara uhuje igitsina na mugenzi wawe ababaherekeje baduha amakuru rwose kuri turabisohokera urabiseka ariko mu by'ukuri bijya biba umuntu ashobora kuba hano yambaye ikanzu yashyizeho imisatsi ibyo byose nibyo bashyiraho ntabwo mujya mubona se umugabo akambara ikanzu nziza yarangiza bagashyiraho ibyo ku munwa n'imisatsi n'ibi barabishyiraho byose babishyiraho wari umugabo wabaye fisikare wamureba umugabo yabaye ikizwi twifashisha umuryango twongera tukababaza se ibyo murabizi cyangwa tubyibariza abageni niba bafite amakuru abageni wenda amakuru baba bayafite ko mugenzi we ari umunsi niba ari umugabo niba ari umugore igitsina gore ariko bageni bacu ibyo ni ibijyanye n'imiziro mu by'ukuri ijyanye n'amategeko y'igihugu cyacu iyo dusanzwe urangwaho ibi byose cyangwa kimwe muri ibi ntabwo ushobora gusezerana rwose ikindi ni uko abagiye gushyingirwa bafite inshingano zikomeye zo gufatanya bombi kubaka urugo rwabo ufite inshingano mwembi si umugabo ufite inshingano si umugore wenyine ufite inshingano ahubwo ni mwembi mufite iki inshingano zo gufatanya kubaka urugo rwabo kandi neza kurera abana imana izabaha kandi neza ni uburinganire ni ubwuzuzanye bwa mwiza abantu kuringanira ntabwo babyumvishije neza ariko mu by'ukuri ntabwo bisa aho umugore n'umugabo baringaniye buzuzanya bubatse urugo neza ariko aho za karande zikiri nyinshi natubwira ngo ni za karande umugabo niwe nyir'urugo zima niwe ugera amafaranga niwe ugera kuri konte umugore aba ari urugo mu bana bene ibyo ngibyo ibyo rwose ni ibintu byashize ntabwo bikibaho mwembi tugendeye ku itegeko ry'umuryango mwembi ufite ububasha bungana mu muryango wanyu kugira ngo mwite ku rugo rwanyu kubera ko ijambo ry'imana ritubwira neza ngo ntawe uzi iki umunsi n'igihe si byo se uzi icyo bivuze ni ukuvuga ngo uzasigara mu rugo azasigara muri izo nshingano zose niyo mpamvu rero umuntu aba akwiye gufatanya na mugenzi we akisanga muri izo nshingano kuko ene tayimu ushobora kuzisigaramo abana ntibagure serivisi abana ntibagure ibibatunga buri kimwe cyose ukagisigaramo nk'umuntu wasigaye mu nshingano utakiri kumwe n'uwo mwashakanye ariko turabibabwira nyine kubera yuko ubu ni uburinganire rero mu by'ukuri abantu bagiye babyumva nabi
abantu baringanira nabi none barigobotoye uva yaskabari njya mbyumva rya no nina ariko mu by'ukuri ntabwo bibari byo unakwiye gufatanya n'undi mupaka urugo kandi neza ikindi ni uko mufite inshingano zikomeye zo kwita ku bana muzabyara bakeni bacu umuryango uteraniye aha abana ntabwo bitaweho ku buryo bwose bushoboka mu byo byose twavugaga kandi abana ni umugisha abana ni amaboko yanyu abana ni byinshi tubatezemo abana bacu ni byiza rero kugira ngo umwana atozwe ejo azavemo umunyarwanda mwiza ntabwo rero yavamo umunyarwanda mwiza ise na nyina ba rero moto babo bari kumwe mu rugo batabanye neza ababyeyi nibo moto y'abana si byo se nubwo tubajyana ku ishuri bakagira ibyo hari ikintu cyambabaje nabonye umunyarwanda baga mu bufaransa mwamubonye mushwe n'umwana we rwose kubabara bikabije biramuteye icyuma umwana yabyaye esheke yarize umwana ariga aramuhindurira amashuri ariga ariko yenda ijya kumwiyicira umubyeyi nawe ibonye umwana wanga ariko ntibeze ko ari ibintu byabaye basaba ko umwana yabeshye ibintu byabaye ari mama we aramupfakaje ari abana babaye impfubyi kubera mugenzi wabo imfura ye y'ubusore utera icyuma bugahita buhaha kubera abana b'iki gihe ntabwo bifuza impanuro z'ababyeyi impanuro ahubwo akwereka yuko umusiteresi bo kumusiteresi aho kugira ngo abyumve akagupangira nyine agapanga ibindi rero ibyo byose ni abana rero ababyeyi bakora inshingano zabo hanyuma ntuzajyana ideni ku mana uvuga ngo ntabwo ibi ngibi nabikoze uvuga ngo wowe ukora inshingano zawe ibindi ni imana ibikora rero dukore inshingano nk'ababyeyi twite ku bana ibindi imana izadushoboza kandi imana izabarera baba bana ariko rero biba bibabaje kuba ababyeyi badashoboye izo nshingano bateranira abana basiganira abana kandi mu by'ukuri muba mukwiye kubitaho abana rero nayo ni ingingo irimo hano ingingo ya 32 2023 ingingo mu by'ukuri yashyizwe mu itegeko yo kwita ku bana ariko utekereze kugira ngo iyi ngingo bayishyiremo n'abageni batari abana utaranabyaha ariko ni ukugira ngo mu by'ukuri muzabifate nk'ibintu bifite cyane kwita ku mwana uburere kumwigisha imibereho byose biba bikwiye kugira ngo ejo azavemo ufite amahirwe hanze rero dufite abana mu by'ukuri batarezwe neza hari abahungiye hari abagiye mu butumwa hari abataye amashuri ariko mu by'ukuri mwongeye gushyiramo imbaraga n'ababyeyi ishyingirwa rero rishobora guseswa burundu mbere murangirwa ishyingirwa rishobora guseswa burundu ishyingirwa iyo ryashejwe burundu ni cya gihe habayeho gutandukana kw'abashakanye abashakanye bashobora gutandukana kubera impamvu zitandukanye kubera ko mwashingiye ku rukundo urukundo rurashira si byo se tujya tubibona bakazana umwanzuro w'urukiko mu gihe cy'umwaka imyaka ibiri urukundo rukaba rwagize gute rwashize kubera yuko n'ijambo ry'imana ritubwira ngo urukundo rugira gute ruriha rurihangana nta kidashobora kwihanganira mu buzima ariko hari aho bigera aho ngaho kumva kwihangana bidashoboka igihe mugenzi wawe ubona yuko imibanire yawe nawe ishobora kuvamo urupfu
rwarupfu nageze uko mugenzi washaka kubera urupfu bibaho twarabibonye abantu bashakanye bitwikiye mu mazu igashya nabo bagashya niba hari famire irwamagana niba ari muri 19 bari kera na kangahe bitwikiye mu nzu kubera amakimbirane n'abantu bashakanye aho kugira ngo rero bigere kuri iyo revu watandukana n'iki uwo mwashakanye ubuzima bugakomeza mukanarera abana banyu muri ubwo buryo ariko noneho utabuze ubuzima kubera mugenzi wawe kubana ni kimwe ni amasezerano cya contract ariko ubuzima ni ikindi si byo se rero muba mwabanye mushingiye ku rukundo urukundo rugashira ntekereza iyo urukundo rwashize nibwo haza ibyo byose rero bageni bacu ikintu nabifuriza ni urukundo kandi n'abantu babana batarakundanye bibaho se bibaho bamutansubiza se ndivuga nkitera nkikiriza iyo mutansubiza ariko icyo mbabwira cyo n'abantu babana batakundanye mwahurira ku muhanda mwahurira hehe ni urukundo ruba rwagize gute ni urukundo ruba rwabahuje mwarangiza mukamanuka mukava i Kigali mukiruka no mu rugo muti rwose dona twaje namuzaga kabwira ababyeyi tunagize gute namuzanye ababyeyi ubu ntabwo bakivuga mbere bajyaga bavuga bati rero umva rero Claude rwose mwana wanjye wanzaniye nyirakamana kandi ntabwo ari byo nakubwiye nakubwiye ngo unzanira Chantal iwabo twaraturanye twahanye amazi twahanye umunyu twahanye iki byose none ugiye kunzanira umukobwa w'ikibungo witwa witwa nyirakamana ukuye ikibungo kandi uzi yuko nakubwiye ko uko uzashaka Chantal iwabo twaraturanye turazirana uti rero mva muzehe njye nafashe icyemezo nuko bimeze ngo ni urukundo ugomba guhagarara ku rukundo rwawe na mugenzi wawe ukumvisha umubyeyi wawe ko wakunze kubera yuko nabo barakundana si byo se ariko bya kera byo biratandukanye habagamo imiryango nyine ariko ntabwo ari kimwe n'ubu iyo vision y'icyo gihe ntabwo ari kimwe n'ubu si byo bageni bacu hanyuma rero ngo muzehe akakubwira ati hoya rwose uti muzehe nuko bimeze rega n'iwabo twagiyeyo ubu naha turaje hose barabizi ahubwo mwitegure ubukwe dore na invitation twazisohoye siko bimeze na invitation dore i Kigali buzabera nta nubwo buzabera mu rugo uzabera i Kigali Kimironko hehe hose ho buzabera muzehe akaruca akarumira n'ibyo akazaza ariko ibyo byose ese mwashyigikiranye n'ababyeyi bakabona ko mukundanye ya stress mwabashyiragaho bakabona yuko mufatanyije kuko ntawabinjiramo mwese mwembi si byo bageni bacu urwo rukundo mwarwumvishe uko ababyeyi banyu bazasanga mumeze mu rugo bazabibubahira ariko nibasanga umwe yicaye ku ntebe za babiri undi yicaye ku za batatu hano harimo metero ahangaha harimo metero bazabona yuko nyine harimo iki uwo hagati si byo mumva sheri rero mama wanjye avuye Rubavu ubwo mufite imodoka ebyiri imwe mbi mu rugo avuye Rubavu aje kwivuza ararwaye ubwo umwe wenda aba acuruza i Kigali wenda undi aba muri minisiteri wenda Kacyiru wakwirukanse mva sheri wakwirukanse ukamufata ukageze Nyabugogo sibyo mufite imodoka ebyiri ubwo bizaterwa n'uko muzaba mubanye niba mubanye neza azakubwira ati sheri rwose reka ngende muzane ariko niba mutabanye neza sheri rwose mfite akazi kenshi nanjye rwose dore no mu kazi barampamagaye hari raporo basaba genda umwizanire genda usa n'iki umubyeyi wawe kandi ni umubyeyi wa mwembi haleluya
uko mubanye ibyo mukora byose bidetaminingwa nuko mubanye mwabyumvishe mbagenda umwizanire cyangwa se umubwire atege harya nafite agakarita atege za bisi shira umuteto ubwo musaza cyangwa umukecuru nasanga bicaye baharangije imyanya yo kwicara azahagarara amanika iki aje gusura abana bafite imodoka haleluya hanyuma rero ati rwose turamufatira hehe I Remera umubyeyi yaje ahubwo no kurwara aba yakomerejwe ajye kuzana indembe rwose ubwo nuko bimeze ariko mu by'ukuri ibyo nshaka kubabwira nuko bamukwiye kuguma muri rwa rukundo iyo rukundo murufite hose ruragaragara mu byo mukora mu mafaranga yanyu mu bana banyu mu miryango yanyu hose urukundo rugira gute ariko niba ntarwo kurenzaho ntabwo bijya bishoboka abantu bashakanye kurenzaho ntabwo bijya bigira gute birageraho bikajya hehe haleluya urabizi ibyo rero bageni bacu imana izabibarinde ahubwo mugume mu ki mugume mu rukundo urukundo rero iyo rutangiye ruba rushyushye ukagenda mukajya mu rugo hakabaho gusaba hakabaho gukwa hose niho mugenda murahira imbere y'ababyeyi buryo mwicaye imbere y'ababyeyi mwa mukoze indahiro mugahuza iki umuryango imiryango yombi mukayihuza burya ntabwo ari ukurya no kunywa gusa ahubwo baba bahuje iki ubuvandimwe niyo mpamvu batubwira ngo sebukwe na nyirabukwe ntabwo bashakana kubera ko ari abavandimwe ba hafi ubwo muvuye mu rugo rero murarahiye yuko rwose n'ababyeyi murabahuje netiwaka murazihuje z'imiryango muraje no kwa pasiteri oya ku murenge abenshi nimubanza ku murenge se kwa pasiteri bamenye ubwenge ntabwo babakira ntabwo babakira ku murenge bitaciyemo nabo basigaye bafite ubwo mukaza ku murenge mukarahira mugasezerana hano byemewe n'amategeko mumaba muhagaze imbere y'igihugu cy'u Rwanda sibyo mukarahira ko mugiye kubana akaramata muzatandukanywa n'iki urupfu mukajya mu rusengero muri ADPR muri he hose si muri abakristu se bakomeye mu rusengero mugiye warambitseho ibiganza sibyo warambitseho ibiganza imigisha yose urubyaro barabimufurije byose muvuyeyo bifurije iki umugisha yuko naho muvayo murahiye ntabwo muzatandukanywa n'iki ahantu hose mukagenda murahiye ziriya ndahiro rero zose ntimukazirebe mukazitesha agaciro njye niboneye umugore wanjye birarangiye ariko ejo nimurebana nabi gutyo aho hantu hose mwanyuze mukabahuza kubera mwebwe bose muzamuhasize icyuho gikomeye niyo mpamvu rero bageni bacu hamwe n'urukundo hamwe no gusenga nabonye abantu bari mu mana mu by'ukuri imana ibubakira haleluya niba muzika itanariho iriho niyo itugenga niyo ifite ubuzima bwacu bwose ibyo byose rero amasezerano y'ishyingirwa ashobora kurangira nabivuze abantu b'inyuma ko mushakuje ngiye kudufatanya n'umuriro wabuze ishyingirwa rishobora kugira gute kurangira ubwo ni ubutane twavuze gutandukana rero n'ubundi ni amasezerano mwakoze amasezerano mwakoze hano ntimubizi se igikumwe reya ni amasezerano arashobora kurangira igihe mushaka rero ushobora kuza ukavuga uti amasezerano yarangiye twavuye mu murenge hariho abajya baza kuva twava mu murenge ntabwo ndongera kumubona rero dushaka umutanga ngo tukamugira inama sibyo usanga yararangije akazimira ko
kurira indege cyangwa akajya amasezerano rero ashobora kurangira ariko ubu ngubu turavuga ubutane gutandukana kw'abashakanye birashoboka rwose kandi twabibabwiye yuko hari igihe bigomba kubaho igihe ubona yuko uwo mwashakanye mutagifatanyije uko bikwiriye ubu basigaye babibara bakabarana ntabwo stress bakabara n'ihohoterwa mufitanye mu rugo kuko iyo ubanye n'undi mukagire ihohoterwa mu by'ukuri babishaka gusaba ubutane kubera iryo hohoterwa ibyo byose barabyakuruva abanyamategeko ishyingirwa rero rishobora guseswa burundu ubwo ni bwa butane bw'abashakanye gutandukana rero tugufite hari uburyo bubiri bwo gutandukana gutandukana mubyumvikanyeho cyangwa ubutane habanjije kuburana n'ibindi bijyanye no kuburana n'ibimenyetso byose ubutane bwumvikanyweho rero bushobora kubaho cyagiye igihe mwembi mwabyumvikanyeho yuko mugiye gutandukana fasheri rero ndabona bitavamo si byo ariko ntimugire ubwoba ni inyigisho turimo hano izi nyigisho turazibigisha ngo muzirinde ntabwo tubereke inzira zo gutandukana mwabyumvishije turabwira ngo mugire gute mubyirinde bageni bacu hari uburyo bubiri rero uburyo bwa mbere ni ubutane bwumvikanyweho ubutane bwumvikanyweho ni ugusesa ya masezerano ukavuga mubyumvikanye nk'uko mwaje ku murenge n'ubundi mubyumvikanyeho muje gushyiraho ya masezerano n'ubundi muza kuyakuraho mwembi ubu ni ubutane bugize gute bwumvikanyweho mwembi mugakora inyandiko mukayisinyaho notera akayitereho imikono hanyuma mugafata mariage yanyu mukajya hehe urukiko ni rwo rwanzura ubutane ubwo ari bwo bwose ikindi ni ubusambanyi ubusambanyi bw'abantu bashakanye ibyo twavuze bya bifatanye ubusambanyi ni icyaha gikomeye gikorerwa mu mubiri imbere niyo mpamvu mu by'ukuri abantu bashakanye baba bakwiye kwirinda ubusambanyi kubera yuko mu by'ukuri ushobora kwanduriramo indwara ikaba yakwanduza umuntu bashakanye cyangwa se ikaba yakwanduza n'abantu basanzwe niyo mpamvu rero ubusambanyi n'icyaha gikomeye n'imana ngira ngo abagize muri bibiri ubusambanyi n'icyaha gikomeye cyane kandi ubu ngubu n'iki n'abatandukana benshi cyane ubusambanyi rero bagenzi bacu turabasabye mu rwego kunyurwa mu cyumba niho mwashakanye ubundi ikindi guturwa nibura mu gihe cy'amezi cumi n'abiri abantu bashakanye mu by'ukuri umwe mu bashakanye iyo atari kuko mu gihe cy'amezi cumi n'abiri ni icyaha gikomeye kubera ko itegeko ritubwira neza yuko abashakanye bagomba kubana umunsi ku wundi mu nzu imwe ahantu hamwe mu by'ukuri bari kumwe kereka iyo bibaye impamvu bumvikanyeho bitewe n'akazi umwe aba afite ariko abantu nabo basigaye baba akazi karazanye byinshi akazi ni keza ariko harimo abenshi nyuma y'akazi kuko bari mu kazi barajya gukorera rubavu kuwa mbere nta kazi kuwa kabiri nta kazi kuwa gatatu kuwa gatanu kuwa gatandatu ku cyumweru ukaba umunsi w'iki w'umuryango wawe ndetse urugo rwawe rusanga rwose hariho akazi kumvikana ariko hariho n'abishyiriraho akandi kwiyongera ibyo rero mu by'ukuri ntabwo byaba ari ukuba kuko dushaka iki aderesi abantu bashaka aderesi rero nyubakire bakomeye dushaka aderesi ni ukuvuga ngo ako yarashatse nanjye narashatse kandi no mu rugo babereye ntabwo bageze imyaka mirongo itatu ngo ntarashaka waba yategereje mugenzi we akakwiba wakuba mu by'ukuri atakubuza gutegereza agana mu rukiko mu gihe cy'amezi cumi n'abiri umwaka iyo ushize umwaka ni munini bakareba izimira by'umuntu mwashakanye ese yazimiye ati ese yazimiriye yaraguze yarabuguye ibyo rero ni inshingano z'urukiko urukiko ni rwo rufite ububasha bwo gushakisha umuntu cyangwa ukamenya uko bimeze ikindi ni igihano cy'icyaha gisebeje abantu bashakanye rero tubabwire
ngendanga gaciro zirenze ndisha atwakirwe ubuyobozi burenge abageni mugira ndanga gaciro zirenze zingahe isha kwiyubaha kubaho mwashakanye kubaho umuryango washatsemo na ndetse kubaha umuryango wawe na ndetse n'akazi ukoraho izo zose ni ndangagaciro ni ukuvuga ngo wibye mu kazi wenda ugaterwa amafaranga sinzi niba ari gukoramo mu kazi baravuga ngo uriya ni umugabo wa kanaka cyangwa ni umugore wa kanaka ni umukobwa wa kanaka ibyo byose no mu by'ukuri iyo mwashakanye uba wambaye ubuzima bwa mugenzi wawe umuryango washatsemo n'aho ukorera hose niyo mpamvu tubabwira ngo umuntu aba akwiye kugira gute abantu bashakanye bakwiye kwiyubaha gukomeye ba mugenzi wawe ba muryango washatsemo nabwo izo ni ndangagaciro ukwiye kugenderaho igihano cy'icyanditse hejuru ryawe ugashakana n'umugore umugore akaba ari umucuruzi nijoro rwose akabyuka akajya mu rugo muturanye akajya kubona yikoreye televiziyo arayisa ubwo niba bamufashe rero mu by'ukuri uwo mugabo ntazumirwa na rwose undi ku nkeke bijya bibaho bafashe rwose bashakanye bishakira agatayi furanse none baratibushye bazanye ibi bazanye ibi ibiro byariyongereye none ndabona utakiri kuri nivo yanjye yarabaye isigaye irembera n'isigaye byose mbese ibintu bityo ihohoterwa rishingiye ku gitsina na byo rijya kubaho rwose ugasanga abantu barashakanye mu by'ukuri byongeza igihe cyo kubaka ubutijeri rero zatanu zakuma ubwo ni nk'umuganga urugero muri serivisi z'akazi niyo guhamagara ukimenya yuko ari byo bose wawe bose wawe ku kazi niyo kugira ngo nige bose wawe guhamagara hanyuma uze kubakura ugafunga ibiro abarwayi bari imbere ku muryango ukajya kwita abakozi wawe ukagira gute mu kubaka iki igihe n'igihe cyacu umukozi w'imana ubwo yaravuze ngo hari igihe cyo kubaka umunsi wo hari n'igihe cyo gukora iki cyo gushaka imibereho rero ntabwo wabikoze ubihuje ntabwo ujyanwa mu minsi murakoze rero abageni bacu gucunga umutungo mu by'ukuri hari uburyo butatu hari uburyo bune bwo gucunga umutungo gucunga umutungo rero mu by'ukuri abageni twarabigishije iyo ngingo twarabigishije kandi bahisemo neza ahubwo mwaka amashyi kuko byasebya mugenzi wanjye twashakanye kugira ngo mugire indangagaciro ibaranga
Yes.
Eu estarei unido ao mundo, ao amor.